yari bya bindi twigira ngo ntago ibintu bikomeye ariko murabona ko bikomeye iyo turanye n'umuntu agakoresha ikintu nk'icyo ngicyo hari gihe wumva nk'umuturanyi niyo yagize ibyagura bizi ko turatabara n'abanyarwanda rero n'ibindi byose tubyita urubanza tuba twumva byagakwiye kuba ariko bimeze ariko ubu ngubu tubonye ko atari ko bikwiye kuba bimeze njye ubwanjye babona tumiye bari bane bavuye hanze abandi turabana harimo abakozi banjye bakoraga mu rugo n'abandi bapanga iwanjye ariko none njyewe impamvu yatumye ngira hano nanjye sinyiza no narindi mu gikoni mbona polisi iraje irahamfata ngo nawe genda turabwira abanyarwanda yuko nta rwego na rumwe rufite aho rukanda kugira ngo imibare izamuke cyangwa rukande imibare imanuke abantu rero nibumve yuko ibintu by'imibare kuzamuka n'impfu bishingiye ku myitwarire yacu itajyanye no kubahiriza amabwiriza ukabahamagara bose bagahura iyawe ugakora ibiro byo mu rugo uzi yuko covid ahantu hatuma abantu begeranye begerana cyane hahurira abantu benshi aho abantu bahurira hafunganye hatari umwuka uhagije ko bishobora kwanduza abantu benshi ubizi ukongera ukabahamagara ugakora ikirori kibujijwe bakaguhamagara nawe ukemera nawe ukemera nawe ukemera nawe ukemera n'abandi birukanse birukanse bagasiga polisi muragira ngo bizagende bite ngo tubwire muragira ngo bizagende bite oya ariko ikibazo mubaye ko muzi kwibara ibyo ngo bibujijwe kuki mwabikoresha ni ikibazo gifite ntabwo twabagira amatariki turayazi ariko turavuga ikirori cyo mu rugo cyemewe ibyemezo by'inama y'abaminisitiri birabivuga ibirori byo mu rugo byo mu ngo ntibigize bite birabujijwe niko byanditse ngira ngo kuri PQ cyangwa sinzi uko bayita mu kinyarwanda birabujijwe kubera icyo birengaho ugahamagara abantu aho ngaba mukagenda mukajya gukora ikirori mu nzu muri saro yicaramo abantu batatu cyangwa batanu mugashyiramo abantu icumi cyangwa cumi na batanu mukabanana amasaha abiri atatu n'atanu n'inzoga mu nzu kubera icyo mukora ibintu byose uwaruzi ko uyafite covid cyangwa utayifite uwaruzi ko yari muzima cyangwa utayifite none se kubera ikintu kurura ibyago cyangwa ugakurura ibyago n'abandi banyarwanda none se wowe agutumira waruzi ko yipimishije none se wajya gato utavuga uti ndabyanze ntabwo ubyemera wese ni ubuki ikibuga buri munsi yitwa Zigama Didier nk'uko mubyumvishije barimo batubaza icyo dukwiye kuba dukora abanyarwanda iki kibazo twese kireba murabona rero hari bya bindi twigira ngo ntago ibintu bikomeye ariko murabona ko bikomeye niyo mpamvu rero nagiraga ngo nshishikarize bagenzi bacu bashobora kuba batekereza kuba bakora ibirori bita ko ari bito nk'iki twarimo by'abatisimu ko bakwiye kuba babyirinda kuko covid irimo irazamura
ubukana Rwanda batubwira babafashe mwari bangahe byabyifashe gusazwe twarimo twiyakira imwe bisanzwe bati si muriho ntago ari umunsi ugena usaba abantu benshi ariko bitewe nuko ubukana bumeze badufashe turi 11 hanyuma Rwanda batubwira waruzi ko kujya mu ngo z'abantu birori nk'ibyo byo bitemewe kuki warenzeho ukajyayo cyangwa se ukwemera ubutumire iyo ni bya bindi nakubwiye nyine byo mu muco wacu ufite icyo wenda dushobora kuba watubangamiraho mu bihe byo kumenya ko twitwara mu bihe bikomeye nk'ibi iyo uturanye n'umuntu agakoresha ikintu nk'icyo ngicyo hari igihe wumva nk'umuturanyi niyo yagize ibyagura bizi ko turatabara n'abanyarwanda rero n'ibindi byose tubyita urubanza tuba twumva byagakwiye kuba ariko bimeze ariko ubu ngubu tubonye ko atariko bikwiye kuba bimeze tubonye ko ibintu byahindutse tugomba gufasha leta n'abandi bari mu nzego za leta mu kurwanya no gushishikariza abandi ko ibyo bintu twita bito bito ari byo bishobora kubyara ibintu bikomeye akakanyure hano ubutumwa ufite gusangiza abandi badukurikiye cyangwa n'abandi barimo barabitegura ibyo bigiye bitandukanye bavuga iki nubwo ngubwo bategura ibirori bagendeye ku mabwiriza ahari ariko nkamwe mwitangazamakuru namwe mubafashe kuko ibyinshi hari igihe tuba tutanabisobanukiwe cyane ariko niburu turimo turagenda tubisobanukirwa kurushaho nitwa Nizeyimana Jean Marie Vianney wafashwe gute yagenze gute nafashwe kubera ko narenze ku mabwiriza nari mfite akagafete k'umwana wari wabatijwe noneho bisaba ko ntabyihererana namera abaturanye ngo baze tugire icyo twisangirira njyewe ubwanjye babona atumiye bari bane bavuye hanze abandi turabana harimo abakozi banjye bakoraga mu rugo n'abandi bapanga iwanjye nyir'urugo ujye gutekereza gutumira abantu uzi ko bimaze igihe bibujijwe hari n'abandi bagiye bagaragara ibitangazamakuru yuko barenze ku mabwiriza wowe nkana ukabikora umutima wa nama wawe wabanje kukubwira iki mbere yo guhamagara abo bantu niki batekereje nyine kwa kundi kwacu kuvuga ngo ibintu sinabyihererana kanumere bagenzi banjye niba arako mfite tugasangire ariko ubwanjye nanjye ubumenya ko ari isikosa nashikariza buri wese ko atazabyongera ibyo wakoze wabikoze kugira ngo mwishime kugira ngo ntagahuri ubyishimiye ibyo witaga ibirori ibyishimo bibaye n'ibindi ni yo biguha ngo ubutumwa kuva undi washobora kuba ategura ibirori ibyo ngibyo kuko isomo n'umubirima ni uko unabihani wenyine wowe nashishikariza muri bagenzi banjye bose uwategeza kubikora ko atazongera yazahindira kino cyorezo kikabanza kikavamo hari ikintu ugiye guhindura ku myitwarire yawe wari usanzwe ufite mu kurinda iki cyorezo imyitwarire niyo isanzwe niyo ifite rwose yo kwirinda ngo ntabwo nzabyongera mwafatiwe hehe umurenge wa Runda mwafashwe amasaha ya sangana ni saa moya n'igice yego umurenge wa Runda mwafashwe ejo nijoro yego ase nk'abantu wenda watumiye wari wizeye neza ko nta cyorezo cya covid barwaye kugira ngo wenda ibyo tureka mbatumire baze nacyo ko ntapimye se ntabwo nari mbizi watwibwira amazina yawe n'ibyo ukora mbo njyewe noneho kwanza banyita Nambara Claude ariko noneho njyewe impamvu yatumye ngira ahantu nanjye sinyizi no narindi mu gikoni mbona polisi iraje iramfata ngo nawe ugende nta kazi ko mu rugo narindi mu gikoni ukora hehe wadusobanura neza ubundi ubu ni ngiye nkorera ku Ruyenzi ubwo rero nshiduka nanjye polisi ivuze ati urira tugende nanjye nuko nguko nabyisanze abo bantu bafatiye hano se 10 ntabwo bari kumwe nabo ubwo njye nubwo twaba turi kumwe ngiye narindi mu gikoni bo barahandi mu nzu binjiye gute mu rugo byari bimeze gute umwuka wari umeze gute kugeza ubwo polisi dusanze mu gikoni bakavuga ati urira nawe ugende wasa n'udushyira mu ncamake mu rugo byari byitwaye gute urebye uko badufashe niko banganaga kandi na nubwo bari banegeranye bari batandukanye ubwo rero umuntu uri mu gikoni ntabwo yamenya ibintu byose byabereye muri salo cyangwa se ahandi ariko uko nabibonye uko nguko badufashe nuko nguko twanganaga ibirori byatangiye gutegurwa ryari ejo wumvaga bafite gahunda dore ko hariho n'icyorezo cyo kurwanya hariho gahunda yo kurwanya icyorezo cya covid ese gahunda yatangiye ite ngiye gahunda rero numvise
manza ari mu matariki 8 cyangwa 9 hari umwana ari wabatijwe hari n'undi wahawe karestiye nabyumvise gutyo nibyo ngibyo nzi nange no kuvuga ibya imigambi n'ibyateguwe aho wakoraga ntago warubize n'ibintu byaje birakugira gutyo nje icyo gihe narindi mu masoko numva ko bavuga ati wenda nubwo twabatirishije umwana tuzabisohoza gutya nange nuko nguko nabyumvise ese uri kumva ko nako so ufite nawe nk'umuntu wabasanze mu gikoni bakagufata hamwe nabandi bari mu birori nubwo wenda nje ndi mu ikosa ariko ndahisabira imbabazi kandi ngashishikariza abandi nk'uko byatubayeho nabo bakwirinda ko nabo byababaho nubwo abere byari bibaye cyangwa nuko ari bwo babacakiye na wundi byari oya nubwa mbere muri kayitsiye ahantu hose tugenda twambaye agapfukamunwa tukagenda duhanye inyinera nta kibazo cyawe si ibyo ikibazo cyavutse nimugoroba mu Rwanda hari covid ndetse no mu isi muri rusange kuba hakigaragara ibintu nk'ibi ngibi bishatse kuvuga iki ese polisi nayo ifite izihe ngamba ifatanyije n'izindi nzego bishatse kuvuga ko abantu batumvira rimwe bose bishatse kuvuga ko hari abantu bagira intege nkeya bishatse kuvuga ko hari abantu badohoka kurusha abandi bishatse kuvuga ko nyine polisi igomba gushyiramo imbaraga uko zakabaye ndetse ikajya izongera uko ibihe bigenda kuko bigaragara ko uko ibihe bigenda igihe kikaba kirekire ariko abantu benshi barushaho kudohoka ibyo rero nibyo twavuga yuko twizeza abaturarwanda ko polisi izakora ibishoboka byose turabivuga tubivuga buri munsi kugira ngo abantu mu by'ukuri aho amakuru agaragaye cyangwa se tuyumvise barenze ku mabwiriza tubakurikirane tubafate ariko natwe aho tunyura buri munsi tugenzura abarenga ku mabwiriza babikurikiranweho babihanirwa batuye mu midugudu batuye mu tugari umuntu yakwibaza ngo ese biterwa n'iki ko abantu bakomeza kubikora inzego zibanze zaradohotse polisi y'u Rwanda ikorana n'ite n'izi nzego zibanze kugira ngo ibintu bijye ku murongo abantu batageze bakomeza kwitana abamwana mu bintu bitandukanye ubundi bivuye kwa byoroshye kubera yuko ahatari polisi hari inzego zibanze nk'uko mubivuga bikwereye kwa byoroshye kubera yuko n'amabwiriza n'ibyemezo bivuga yuko polisi n'inzego zibanze zizwe gufatanya kugira ngo zigenzure amabwiriza uburyo ashyirwa mu bikorwa ibyo rero turavuga yuko aho badashyiramo intege ntibazishyiremo aho badashyiramo imbaraga ntibazishyiremo aho badohotse nabo bidohoka nk'abaturage aho bigaragara kuko bigaragara yuko nyine hari amakuru tumenya abera ahantu mu by'ukuri izo nzego zikwiye kuba zanaburijemo n'ibyo bikorwa ibyo rero ariko turakorana n'inzego zibishinzwe ku nzego zabo dutekereza yuko nyine ni uguhozaho nyine nk'uko duhora tubivuga nabo bigaragara ko nyine bageraho bakangira ngo wenda baka ntibabyitwaremo neza abafatiwe Kamonyi baduhaye amakuru yuko nyine barimo gukora ibirori mu rugo covid 19 ubwandu bwayo buragenda bwiyongera ariko noneho ibya byo kuyandura birushaho kwiyongera iyo muhuye muri abantu benshi akamara igihe iyo muhuriye ahantu nanone mukegerana niyo muhuriye ahantu hafunganye hadafite n'umwuka uhagije umva abantu bashobora guhurira nko mu nzu y'umuntu abantu barenga 10 abandi bakagenda murumva yuko ibyago bishobora kwiyongera cyane ko ntawe bapima indi ngo avuge ati twese nta kibazo dufite ariko uretse yuko n'amabwiriza n'ibyemezo bivuga yuko ibirori byo mu ngo bibujijwe kugira ngo ayo makuru amenyekane tujya ngo tumenye ni inzego z'ibanze ni polisi yakurikiranye ni abaturage ubwabo niyo tugiye kuri radiyo cyangwa se n'ahandi no ku mbuga nkoranyambaga baduha amakuru y'abantu barenga ku mabwiriza kandi turabashimira kandi turabashishikariza ariko bakomeza kurushaho kubitubwira ariko icyo tugira ngo tuvuge ni uko barabizi haje covid umwaka ushize mu kwezi kwa gatatu kwa kane kwa gatanu biza kugeraho isa naho imibare igabanutse mu kwezi kwa ngira ngo kwa 8 kwa 9 iraza kugera mu kwa 12 muzi ko nanone habaye covid nyinshi bisa naho bigabanutse none byongeye byazamutse ngira ngo iyi nishuri ya gatatu bigaragara ko imibare yazamutse nta kindi kibitera turabwira abanyarwanda yuko nta rwego na rumwe rufite aho rukanda kugira imibare izamuke cyangwa rukande imibare imanuke cyangwa se nta rwego na rumwe rugiraho rukanda kugira ngo imibare y'itaba imana izamuke cyangwa imbanuke biraturuka ku myitwarire y'abanyarwanda yacu twese abantu rero
nibumve yuko ibintu byimare kuzamuka n'impfu bishingiye ku myitorere yacu itajyanye no kubahiriza amabwiriza icyanyuma ubundi iyo ushobora kuburwanya ikintu reba umuntu wese akaba yakibona akakibona atira ni covid agaca hirya kayihunga ibyo byajya kwa byoroshye ariko impamvu hari namabwiriza y'inzego zitanga bitangwamo ni inama n'inzego zibishinzwe nuko turwanya umwanzi tutareba ugomba kugira uburyo arwanywa twese hamwe nihagira uvuga ko atabyitayeho niyo mpamvu rero ari amabwiriza ariho icyabishobora rero nuko kugira ngo dutsinde kino cyorezo nuko abantu bagomba kubahiriza amabwiriza ijana ku ijana zirasabwa gushyiramo imbaraga aho zaduhotse zigakorana nyine tugakorana bakorana n'izindi zego zose dukorana kugira ngo mu byukuri abaturage turusheho kubakangurira no kugira ngo tugenzure ko bubahiriza n'amabwiriza muratekereza iki ku bihano kuba hari abakomeje gufatwa bakagaragazwa nyuma hagafatwa abandi hari abavuga ati ibihano bishobora kuba wenda bidakaze bidakarishye turababwira yuko nta gihano gikarishye cyangana n'uko wazahazwa na covid cyangwa yaguhitana ubuzima bwawe inyungu zihari ni ukutandura kino cyorezo inyungu zihari ni uko kitaguhitana inyungu zihari ni uko kitanakuzahaza kuko igihugu kigutakazaho byinshi kandi nawe ugatakaza igihe cyawe ukaba wanasiga n'ubuzima nta bihano rero bingana no kwandura kino cyorezo nta nubwo ari imigambi y'inzego zibishinzwe yuko zigambira guhana abaturage ntibabyumve rero ko icyo basabwa ari ukwirinda mbere yuko iki cyorezo cya covid kiza polisi muri gahunda yari y'amahoro yifashishaga amadini n'amatorero aho mwagendaga mwigisha mu nsengero kugira ngo bafashe abakristo cyangwa abayoboke babo kumva yuko bakwiye kugira iyo gahunda yayo iyo gahunda nubwo igihe yari y'amahoro n'ubundi ikomeje ariko hahise hazamo ingamba zo kurinda covid umuntu ujya mu gukora ubukwe aba yaciye imbere ya padiri cyangwa se ya pasiteri ndetse n'uyu muntu wabatirishije yagiye kwiyakira mu rugo amaze kubana na padiri cyangwa se na pasiteri bitewe n'idini arimo murasaba iki aya madini n'amatorero n'ubundi muri bwa bufatanye ku bijyanye no kumva yuko wa muntu bagiye gusezeranya wa mwana bagiye kubatiza bibutsa ababyeyi yuko byaba byiza bazirikanye ko bava aho ngaho batajya mu birori bishobora gushyira ubuzima bwabo mu kaga bakaba bakandura covid murakoze cyane ni ukwagura uburyo butumwa butangwa turumva ari igitekerezo cyiza kandi hari twagiye tubona n'abihaye imana cyangwa se n'abapasiteri bajya kuri televiziyo n'amaradiyo bagatanga ubutumwa twabashishikariza rero kurushaho kubutanga kubera yuko bigaragara yuko ubu ngubu abaturage badohotse ikindi ni uko ubwo natwe twajya turushaho kuvugana n'abo bantu ku buryo dushobora kuba twatanga n'ubutumwa bivanze n'ibyo kugenzura aya n'amabwiriza ko yubahirizwa Yes, kwa nimo kulicha na Big Town TV mwonje mngiriweho amakuru ya nyunda cheka ko mumezeneza kandi mukaba murimo gukurikirana na Big Town TV buri munsi buri gihe buri kanya munibuka no gukanda subscribe kugira ngo amakuru yacu ataza kubacika umunsi numwe twonje twagarutse hano kuri polisi hano nje ngo murimo kubibona handitswe Rwanda National Police Nyarugenge District Police Headquarters Rweza Menyo Police Station ni Nyamirambo icyo tuzanye hano uyu munsi ngira ngo murabizi mwebwe murimo gukurikirana Big Town TV buri munsi polisi irimo gukomeza kutubwira cyangwa kutwibutsa kwirinda icyorezo cya COVID cyangwa corona COVID-19 cyangwa coronavirus icyo tugomba gukora no kwirinda mu byukuri kwirinda tukarinda nabacu byaba ari ibintu byiza so polisi uyu munsi yerekanye abantu abagabo 11 bafatiwe mu nzu bari mu birori kandi bitemewe murabizi ko barimo kudusaba kwambara udupfukamunwa barimo kudusaba gukaraba intoki barimo kudusaba guhana distance ariko iyo abantu bari mu nzu bifungiranye barimo kunywa kenshi nago bajya bibuka kwambara agapfukamunwa cyangwa gutangaza distance n'ibice byose umwe nimba arwaye covid biba ari ikibazo gikomeye cyane so icyo badusabye uyu munsi no kwirinda polisi nayo iratwizeza ko izakomeza gufata abantu inaberekana kugira ngo n'abandi batarafatwa kugira ngo babashe kumenya n'iki bagomba gukora cyangwa ni gute bagomba kwirinda hari taxi voiture ngira ngo murimo kubibona hariya iriya taxi voiture murimo kubona hariya afandi atubwiye ngo nyirayo baramufashe arwaye covid coronavirus bamaze kumupima basanga ko arwaye corona ariko icyo yakoze yahise abacika arigendera ese aho yagiye byagenze gute ntabwo yakomeje kwanduza abandi iyo coronavirus ni ikibazo gikomeye cyane
Icyo dusabwa ni kwirinda no kurinda bacu. Nimba urwaye corona ukayiteza undi nawe akayijyana ahandi n'ahandi n'ahandi, twakwisanga turi mu bibazo bikomeye cyane. Corona ngira ngo amateka yayo twese turayazi mu bihugu byinshi bitandukanye, ibihugu byinshi bitandukanye kandi ni indwara mbi cyane yahitanye abantu benshi cyane. Dukomeze kwirinda corona. Iyo niyo message na Big Town TV tsababwiye ngo twirinde coronavirus. Ejo nije bundi nicika Burundi kagenda tuzongera tuenjoying ibi birori byose tuzakomeza kubikora. I go by the name BigTown and this is Big Town TV. Icyo mugomba no kugonga stamp ya subscribe maze mugakomeza gukurikirana izi gahunda zacyo za buri munsi. Inkuru twayitanze turi hano Rweza Menyo Police Station Headquarters. Until next time, ciao ciao.